Okay, una cosa, hanno un numero di life zone, mi è restenta, già ho detto con Manzi e Eric, avrinje CEO a questi miei comuni hanno, mumu hango kusinyesha, avrinje l'ambassada, vai, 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 hanno life zone cyo dukora turagora dukora massage reflexology ndetse n'izindi ndwara zitandukanye twishimiye rero ko muri hano muri uyu muhango mugiye gukurikirana wo gusinyisha abaplan ambassador muri make nabanza naha ijambo muganga turi kumwe akabacira muri make imirimo dukora hanyuma tugakomeza n'igikorwa cyo gusinyisha abaplana ambassador bashya. Murakoze muyobozi w'ikigo cya Life Zone Health Center. Iki ni ikigo gishingiye kuri culture nyarwanda y'iwacu cyangwa se ku muco gakondo. Ikigo kivura cyifashishije ibiva ku bimera. Iki kigo rero muri bimwe tugiye gukorera abanyarwanda cyangwa se n'abandi bose bari kudukurikira cyangwa se muri bamwe tugiye kujya dukorana, tuzita ku bigendanye no ku buzima bw'abantu. Hanyuma rero muri zimwe muri serivisi dutanga mu kigo Life Zone harimo indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, indwara zifata umutima, ubwo twavugamo nka blood pressure cyangwa se hypertension, ubwo ni umuvuduko w'amaraso cyangwa se amaraso makeya. Hakabamo indwara zibasira imyanya y'ubuhumekero mu byo bita lung function, ubwo ni mu bihaha muri appareil respiratoire. Ibyo byose tuzagenda tubirebaho. Hakabamo indwara zibasira amagufa, ubwo twavugamo mu byo bita rheumatoid, ubwo tuba tugenekereje mu ndimi z'abanyamahanga. Ubwo ahangaha tubisobanuye mu Kinyarwanda twavugamo imitsi, umugongo, rubagimpande, n'indwara bita gute, cyane cyane ikunze gufata ahantu hahurirwa n'amaritikirasiyo cyangwa se aho amagufa ahurira. Ibyo muri Life Zone Health Center tuzabirebaho. Hanyuma tuzareba ku bigendanye no ku ndwara zifata imyororokere ku badamu cyangwa se ku gitsina gore. Ubwo aho ngaho twavugamo nk'indwara bita trichomonas vaginalis, tukabonamo izo bita imitezi, izo zose ni indwara izo bita candidiose, ni indwara zigenda zifata imyanya myibarukiro y'umugore cyangwa se ku bana b'abakobwa. Hanyuma turebe ku bigendanye n'indwara zo mu mutwe, ibyo bita nervous system, ubwo ni ku bigendanye no kurwara umutwe udakira, ibyo bita imigraine. Izo zose tuzagenda tuzireba muri Life Zone. Hanyuma turebe no ku bigendanye n'abantu barwara indwara z'uruhu, harimo ise, ibihushi, imyate, imvuvu, amatashi, ubuheri. Muri Life Zone rero tuhatangira na serivisi zigendanye na reflexology, ubwo nibyo bita iyakura myakura mu Kinyarwanda, cyahise gukangura ibice by'umubiri biba bisa n'ibyasinziriye bikabasha kongera gukora neza. Muri Life Zone ibyo byose tugenda tubireba, hanyuma tukabasha gukora umuntu icyo bita ubugororangingo. Tuhatangira na serivisi zigendanye n'ibyo bita hydrotherapy. Hydrotherapy ni ikibafu ku bantu baba bafite ibinure byinshi bikabije cyangwa umubyibuho uri hejuru cyane. Ibyo nabyo ni ikibasi cyangwa se ni benywari tuyoboreramo amazi, hanyuma irimo imiti, tukabasha gufasha abantu bafite cya kibazo cy'umubyibuho ukabije cyangwa se bafite ibibazo by'imitsi nk'uko nagiye mbibabwira, bikabasha kubavura amavunane bagaca ukubiri na ya ndwara twababwiye ya gute cyangwa se ya rheumatoid nk'uko nagiye mbibabwira. Hanyuma tuhagira serivisi nanone bita reflexology chat, ni ugucatinga igice cy'umubiri wo hasi, ubwo twavuga mu birenge, mu mano, tugakangura ibice bimwe by'umubiri bisa n'ibiba byarasinziriye nk'ibyo bita reproduction male cyangwa se reproduction female. Ibyo byose tugenda tubirebaho tukayikangura, umuntu akabasha kongera gukora neza gahunda zigendanye n'iz'urugo, ndetse hakabamo no gukangura ibice bimwe na bimwe by'umubiri bisa n'ibyasinziriye bitakibasha gukora neza. Muri icyo gice rero nanone twongera kureba n'ibyo bita detox ionic cleaner, ni ugukura imyanda mu mubiri. Ibyo byose tugenda tubikora muri Life Zone. Hanyuma muri Life Zone hari ikindi kintu dukora, dukora icyo bita general check up,
ngo dukoresha icyo bita consultation turakusuzuma tukareba uburwayi umubiri wose tukagenda tugira inama abarwayi kubigendanye n'uburwayi twabasanzemo tukabavura twamara no kubavura tukabandikira n'ibyo bita food supplement cyese imboneza mirire ubuzima bukongera kuba bushya hanyuma kuri nimero mwatubonaho mwadusanga kuri 07 9 400 370 sinzi niba umuyobozi wa Life Zone hari inyunganizi yatanga hanyuma tukaza no kubasobanura kubigendanye na produit dufite hano imbere dukoresha kugira ngo tugomeze gusigasira amagara mazima murakoze okay muganga rakoze cyane numero kubashaka kugira ngo babone service zacu numero ni iyo ngiye ubone ufata telefone yawe ugahamagara 07 9 400 370 iyo numero uyihamagaye uba uri gusigasira amagara yawe Okay. Nu pot face comandă nici corba, dar nu curu, dar tu zâna cu jamul tu ai, am gândit la mine, mă curu, tu gani. Mă lați, mă lați. Shimira cyane ubuzi bwa Life Zone Health Center ndetse na mugabo amaze kudusobanurira kandi n'iby'igiciro cyane gikomeye cyane amplisikari byanjye n'ubuzima burya kuburiho nicyo gishoro ibyo dukora byose naho tujya bose tujya kudufite ubuzima bwiza turishimye rero kuba brand ambassador Life Zone kandi rwose biratunejeje cyane gukorana namwe ndizera yuko hamwe natwe ndetse n'abazabagana tuzarushaho gukomeza kugira ubuzima bwiza Nanjye nishimiye amasezerano tugiranye na Life Zone and Health Center. Ntekereza ko ba bagabo na ba basore baba bafite ibibazo byo kugira imbaraga nkeya. Abantu mufite ibibazo byo kugira utubaraga duke mu buriri, abantu mufite ibibazo byo kugira ingano ntoya. Life Zone niyo mpamvu iri hano. Ikindi kuba mama abantu bagira ibibazo by'imyanya myibarukiro, ama infection, blood pressure, ibintu nk'ibyo hano muri Life Zone Health Center barabafasha. Nanjye nicyo nifuzaga kubabwira. Ndetse n'abamubera rugo, hari imiti y'abamubera rugo, umuti uri hariya wanditseho umubera rugo. Ku bantu bagira ngo ububobere buke. Bose kabisa gira abantu.
kubaza ibi ngibi turi kuvuga sibyo nibijyanye n'ubuzima ya nubujyanye n'ubuzima kamera neza ego kuko uri umusoro ugiye gushaka sana imeze neza bababara n'umukobwa n'ukasanze umugabo nawe nta kigenda yababara ibyo turi kuvuga n'ubuzima rero ariko ntarabaca mu ijambo mwatubwiye muze kureka tuze kubanyuriramo ku tuntu turi aha kuri utu product twose turi aha ngaha kamwe kuri kamwe kugira ngo nabantu babashe gusobanukirwa ko bashobora kuba batubona turi package hano ariko ntibabashe kumenya ngo uyu muti uvura iki ukora iki ibyo nabyo ni muri bimwe twaza kubanyuramo muri Life Zone kugira ngo abantu bazadukurikira cyahese bari gukurikirana ibigendanye n'amasezerano ari kubera aha ngaha bazamenye nibyo baza baje gushakira aha ngaha aho dukoraho twababwiye ko ari Nyamirambo ni kuri KN Keni 300 Avenue ya kabiri imbere yo kwa Karoli Rwanga nimero batubonaho ni 079 430 77 bakaduhamagara kuri WhatsApp turiho ku Facebook ku Instagram hose batubona nari nyiri kuvuga ari umunyamakuru wari uri kuvuga ko akeneye manpower ntago ibiciro hano biri hejuru ibiciro biri hasi ukeneye ka manpower ni janvier ngo akeneye manpower n'undi wese uyikeneye na Patrick ndakeka nawe ngo arayikeneye abantu muyikeneye ni ukuri mugende muzitwaye ntabwo ibiciro biri hejuru muri Life Zone ikibazo ufite cy'ubuzima ntabwo wabura uko wifuza hano kubera ko ntabwo bigeze bashyira ibiciro hejuru murakoze umwanya ni uwanyu mutubaze ibibazo Eu propun că nu am vrut să fie cei mai buni. Poate să fie unul acum care care că fără oameni, n-a dovedit tu tari va fi. Dar eu zic că fie cei mai buni. Nu poți să poți să faci să nu ne zici nu vii aici nici nici. Hei, nu poți să te amintești. Nu, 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 bona bari muri secteur y'irivuriro cyangwa se ngumbere yacu mitamo kubafata kugira dukorane muri icyo gikorwa urumva niba hari ivuriro nabo bakaba bari gushakira abantu ubuzima urumva ufite intumbero imwe niyo mpamvu nabahisemo kandi icyo gikorwa ndi kubabwira baragifatanyije yego wenda hari n'ibindi bikorwa bafatanya ariko icyo ngicyo nicyo narengeraho cyane ibikorwa nu mă sunt. Unii mai tisa, mai gari au mai tisa. Unii ce-au zis ambele, la tiva za manager, la unii business. La puba za, se mă sunt la lungă din ani, i-am stat la șoco ca în aia, mi-i bani la ele ze bute, se da mai deci în aude. Bo, unii ce-au zis ambele, la tiva za mama wenda niba mu mwana w'abafaransa kumwunganira hashize iminsi tubona amafoto yanyu muratwika ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ariko ndateka ko n'umunsi ariho ko njye mbonye kubaza ibiza mbega apa ari amagambo y'urukundo ariko ndakubonera wose yagiye mwese mugenda kugaragaza ubumenyi bwinshi ariko nawe njye ngerura mu mutwe bo mama sava uri umuntu ukorana na Alpha kuri iyo muri TV akaba ari umwe mu bantu bagize administration ya Yongwe TV ngo ikindi murakorana mu mazina z'umukorana kuri Yongwe TV ushobora kuba muzi neza atatu mukorana ariko ikintu mbaza ni kimwe urukundo rwanyu rwaje mbere yuko mukorana cyangwa se rwaje muri mu kazi wari uzi ko ari urukundo rwaraje mbere yuko mukorana binabagize abantu kuri muri mwahuye Nu am
reka tubahera aho abanza dusubize cyo kwite cyane mu mafoto tukibye mu kibuka cyo kibazo kidishuye ya uratangira tangira urakoze cyane tegeko ry'Imana ubundi tureka gukundana nicyo cyambere no mu byo dukora byose atari mu rukundo burya ntacyagerwaho ya mafoto yarasohotse kandi ngira ngo hari barabonye nyine mpamvu nabajije ikibazo ariko ngira ngo igihari first of all nuko urukundo ruhari kandi ngomba kumukunda kamemu kuko abereye gukundwa nicyo cya mbere abereye gukundwa kandi cyane so ubwo rero numva nta kindi kirenze kirimo igihe tumaranye cyo ni kinini kinini saa mezi atatu dukorana cyangwa ndi nk'umuyobozi we hoya ni igihe kinini cyane ntashobora kuza gutangaza aha ngaha ariko hashize igihe kanemu sinzi niba usubijwe ndabaza amasaha mu gihe muri mu kazi ntabwo mushobora kwica akazi ka kode cyangwa uko urundi umuyobozi we arakoze cyane ubu nawe ndamusubiriza ya ndamusubiza aho ngaho burya kubisa kose abantu baba nabagira uburyo bakorana sibyo akazi arabizi umunsi ku munsi akazi nyine ubwo ndumuyobozi we hanze y'akazi ubwo nyine ni ibijyanye nawe nanjye kandi akeka ntacyo birangiza kandi muri uku gukorana na kamemu namwijeje ko nzi ko n'ubundi ntacyo byakangiza niyo mpamvu namwigirije kamemu nanamurebere hafi Afurika cyane nanamurinda Nu am văzut. Ikindi unabirebe kuba nari hano nuko ashoboye Life Zone nayo yahagaje abantu bashoboye mbese musubiza nanone ku kibazo wari umbajije cya kontra yacu uko imeze imikorane imeze ite Brand Ambassador icyakora n'ikintu ni ukumenyekanisha ibikorwa bya kampani niko navuga aba rero ni Brand Ambassador b'ivuriro ni ukumenyekanisha ibikorwa by'ivuriro cyase byiza by'ivuriro Life Zone ku bijyanye n'amafaranga n'igihe cyo mu mwaka ibijyanye n'amafaranga utekereza nta ataza kumpera nta bitangaza imbere ya kamera gusa ari make umwe ntabwo ari make ese nanjye mfite akamaro Yego. Bwana muyobozi w'ikigo Life Zone Health Center. Sinzi niba icyo kibazo nka muganga mu kigo Life Zone nagisubiza. Urakoze kutubaza ikibazo cyiza cyane. Twahera ku kibazo tubajije cyo kimiti tuvuza abantu ikomoka ku bimera. Atubajije niba hari turuka hanze, hari niva mu gihugu n'imbere. Ubundi karica y'ubuvuzi gakondo cyangwa medicine traditionnelle akenshi twebwe dufocusinga cyangwa dushingira ku bikomoka inaha iwacu Rwanda idushingiye no kuri gahunda ya made in Rwanda ntabwo twajya kuvuza iby'ahandi dutaye iby'iwacu Rwanda ahubwo mu buryo kibwo kubisigasira nko muri Life Zone tugerageza gukoresha ibimera ariko dutera n'ibiti dukuramo ya miti kugira ngo tutazateza ibibazo mu banyarwanda cyangwa se mu banyagihugu rusange ni ukuvuga ngo tugomba gusigasira ibimera
tubibungabungira umutekano kuko umuvuzi gakondo cyangwa se umuvuzi uvuza ibintu biva ku bimera ubuvuzi bushingira ku bintu bitatu hari ibikomoka ku nyanja ibikomoka ku matungo hari ibintu biva mu butaka ubwo nicyo kintu dushingiraho ku matungo ku bimera no mu nyanja nibyo bintu dushingiraho tuvurisha ibimera muri herbal medicine cyangwa se muri life zone no kuvuga ngo numva icyo ngicyo twagisubiza ariko nibiva hanze nabwo birakenerwa ariko cyane cyane dushingira kuri komoka inahiwacu Rwanda yego ibyo bimera murabihinga cyangwa mugenda mubifata mu mashyamba cyangwa ibyo nayo se nubwo ko ibyo bimera biboneka mu gihe hataranu ufite nka hitari mu bihinga yego ibyo bimera uburyo kidushobora kubibonamo birahingwa ahandi bikifashishwa kuba hari abantu bashobora kuba twabikuraho bakabituzanira natwe tukabitunganya tukabona kubishyira ku isoko ariko intego yacu niyo kubihinga kugira ngo tutangiza n'ibidukikije niyo gahunda kindi yabashije wavugaho ni kijyanye niba consultation rusange nuvuga ngo ntabwo wakwitora ngo uhe umuntu umuti gutya utabanje kumenya impamvu hari uburyo bwo gusuzumisha symptoms ibimenyetso niko twavuga muri uyu muganga neza usuzuma ashobora gushingira kuri sentome ku bimenyetso hari n'usuzumisha icyo bita umutwe akaba yakubaza ati se mu murwayi urwaye ute ahangaha naho urababara agahita amenya ibimenyetso akaba ari byo ashingiraho akuvura hari n'uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga rigezweho hifashishije consultation rusange dushingiye no kuri bya bintu by'imbonezamirire hanyuma twabona umuntu hari ibigendanye naho yahungabanyijwe mu buzima na za ndwara tugahera ko tumwandikira ibigomba kuba byamufasha mu buzima busanzwe murakoze ariko consultation yoyo ibigomba gukorwa hifashishije ubwo buryo nabasobanuriye murakoze nanjye nitwemerambiye nafite ibibazo bibiri nshaka kubariza abanyarwanda icya mbere ntabwo ari mu ba mbere muje gukora ibintu nk'ibi bintu umwihariko wanyu ni wowe watuma abanyarwanda babagana bizeye ibyo mukora cyane ni icyo kuri uyu muyobozi cyangwa ariyo kuri masamba na bosi we mugiye kwamamaza imiti irimo yongera imbaraga mwamwe aratestinze ku buryo bita abanyarwanda tuzavuga ati hari ukuntu bitameze neza ku buryo bw'umwe ati ndabizi birakora ibizi ku mwuka urakoze cyane ku bantu banzi cyangwa bamenyereye nkundi ndyo kwamaza cyane ibyo nkora cyane kugira ngo niyo mpamvu wenda life zone mu bo bahisemo nanjye ndimo kandi mu bijyanye no kwamaza ndeba ko ibintu bifite ubuziranenge icya mbere iki ni ikigo kiri registered gitesi marke bacekinze imiti yabona yuko yujuje ubuziranenge icyo kintu cyo cya mbere niyo kriteri ya mbere nkurikiza kugira ngo namamaze ikintu kuko ngiye ntabwo nzamamaza ubugoro sinzamamaza iki aho ikintu nimara gifite ubuziranenge nzacyamaza kuko kigiye gufasha abanyarwanda ninacyamamaza nta soni zabiteye kuko mu buryo bwo kugira ngo abantu bagire ubuzima bwiza so gutestinga rero icyo nicyo cya mbere kuko ibintu byujuje ubuziranenge hari ababipimye bakavuga ngo muhawe icyemezo cy'uko mugomba kugira gute gukorera ku butaka bw'u Rwanda gutestinga byo byo gutestinga nanjye ninsanga mfite ikibazo nanjye nzaza bamvure kuko ndabizeye ndabizeye cyane kabisa ariko ubu ngubu navuga ngo buri wese kugira ngo hano imiti muganga yagiye avuga ko ndazafata umwanya kuyisobanuraho ariko numva yuko nanabivuze dutangira icya mbere tugamije ni uko abanyarwanda baba bameze neza tu buzima bwiza kandi nabantu ho gushyigikira cyane kabisa ahubwo namwe muze kuhava mubajije cyangwa mukoreye sponsor cyane kabisa nje oya niba sinahari babarankoze ko byara papa safa sinzi niba natanga inyonganizo ho gakeya ikibazo umunyamakuru atabajije sinzi niba natanga inyonganizo muri life zone abajije ku kigendanye n'imiti yo gutera akabariro icyo kintu abantu benshi bajya bakibazaho iki twagisobanuraho buriya hari ukuntu ushobora no kuvura umuntu hifashishijwe kuba wabanza kumva intekerezo ze n'uko amerewe udafokasinga kuba wamuforosa kumuha imiti aho ngaho rero urabanza ukakira umuntu umaze kumwakira nk'uko umunyamakuru yabitubajije ukumva imibereho yiwe n'imikorere y'umubiri ukabona ko ari cyo washingiraho uvura umuntu kuko tuzi ko buriya akenshi na kenshi umuntu agiye kurwara habanza gupfa mu ntekerezo intekerezo ze nizo zibanza gupfa ubanza kuvura icyo bita ibimenyetso hari impamvu rero akenshi na kenshi igenda ibitera hari ukugabanuka kw'imisemburo kandi iriya misemburo niyo ituma habaho kwiruka nko kw'amaraso
akakangura ibigendanye n'imyanya y'ibanga ya muntu ya mubiri wa muntu ubwo riri byo ngibyo nibyo dushingiraho kugira ngo tubone muri bya bimutera imbaraga ariko nanone bitamwangiriza iki umubiri abenshi ro bazi ko nk'abagabo bagira imisemburo bita testosterone n'izo bita progesterone iriya ni imisemburo ishobora gufasha umugabo mu gihe kigendanye na rapport sexuel ibyo ngibyo ro tugenda tubirebaho kugira ngo tube twabasha kubazamurira za mbaraga zagiye zicika intege impamvu nazo zibitera hari ukunywa ibinyesukari byinshi bishobora gutera umuntu kubura imbaraga mu gihe cya gahunda cy'urugo hari ukuba yaranyweye ibiyobyabwenge byinshi cyane bikangiza ubwonko bwiwe cyangwa se bigatuma ya misemburo idakora neza hari ukuba yaranyweye imiti itemewe nabwo ikamugiraho ingaruka cyangwa se yaranikinishije yarakoze icyo bita masturbation kwikinisha ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma umuntu atakwibona muri cya gikorwa hanyuma rero ibyo byose twe nibyo dushingiraho dufasha umuntu murakoze sinzi niba ari ikindi mwatubaza ukagomeza kubasobanurira muri life yego ubwo consultation cyangwa general check-up ni for free n'ubuntu nta kibazo mu bagana life zone batubona kuri 079 430 420 batubona kuri 079 430 420 ubwo twayisubiramo ni 079 430 420 aho dukorera ni Nyamirambo imbere yo kwa Karoli Rwanga ni KN 300 Avenue ya Kabiri serivisi zo twagiye tuzibabwira dukoreramo muri life zone hari general consultation hari aromatherapy hari byo bita fitness therapy hari byo bita reflexology and massage hari byo bita hydrotherapy ni benywari cyese gukoresha ibibasi hari byo bita massage therapy ni ibyo bita iyakuramyakura cyangwa se ubugororangingo uba busa naho budakora neza body to body birimo hari massage ari sanswe ntabwo ari body to body hari massage igice cyo hasi icyo bita chati ubwo twifashisha ibice byo mu birenge hakaba n'igice cyo hejuru ubwo ngubwo ntabwo ari body to body biratandukanye hari uburyo bubiri Arana Group ni company yanjye na Alpha ubwo ni couple n'ubundi nk'uko babibabwiye ni company yacu irimo ibikorwa by'ubugira neza gufasha abana bo ku muhanda Arana Group rero ifite aho ihuriye n'aya masezerano kuko niba dusinya amasezerano mu kigo nk'iki ngiki kivura ari kwa muganga dushobora kubona umwana ku muhanda urwaye bakaba bamufasha kuko ni imikoranire hagati yacu na Life Zone Arana Group rero ni kampani ukwayo ariko ikora ibigendanye n'ubugiraneza noneho Life Zone ni kampani twakoranye nayo ariko bishobora kuba dushobora kugira partnership nabo Si no kugurangira ngo Life Zone nicyo yahereyeho ahubwo niba utafashe hariya ngo
umwe ho cyaba ari kibazo eh eh nagufungurira kabiza mu rugo kugira heraho ngaho kabiza eh heraho yende sebera kuri zindi hari ikibazo wambajije utigeze uvuga hano wanyandikiye kuri WhatsApp sinzi niba wakibazo wowe mama Sava uri muri ana management yo ana management yawe iraza kwakira ibintu bya masezerano ya ngende anda management maze umwaka nkorana na management yange yitwa Fine Media nibo ba managinga ariko n'uyu yayikoramo ni marketing manager wa Fine Media nukuvuga dukorana mu bintu byinshi Fine Media rero ni ifite televiziyo ariyo Fine Media TV ifite n'amafilme menshi nyina mongira ngo abantu barayazi harimo urusobe urusaro harimo urugomo kamugi harimo amafilme menshi harimo na filme nshyashya yasohotse uyu munsi ngira ngo so Fine Media rero nk'abafatanyabikorwa kandi bazi neza yuko dukeneye akazi baturi inyuma muri byose nta kindi namwunganiraho urumva n'ibyo ushinzwe n'ubundi ninjye uri ni charge yo kubashakira abo bakorana ninjye ubishinzwe urumva rero ko n'ubwiza bwo bwabaye no kwisiga ego ubwo birahuye eh cyane no kuba azama kanaka kuku kubirya turawe bashirya ariko se tuzajya bari kumukunda ubwo kwa kwanza ari ikintu cyane n'igihe kumuteganya ege ntangira uruhara na amasoso ntangira uruhara na amasoso natangiye cyera yesu kwa kuzisa processisi ukumwe turi muri processisi nyine muri ko gutangira bina komeza komeza umwe tubaka twari tutaremeranywa gushyirana hanze na postingaga intoki gusa nawe niza postingaga ariko anafite intoki nziza by the way ya twari tutaremeranywa kubishyira hanze igihe rero cyaje kugera twanzura ko tugomba kubishyira hanze mu rwego rwo kugira ngo nyine ba bantu banteretaga babe baretse n'abo warateretaga cyangwa baragutereta ya ashobora kubaza akabazo gato cyane umugabo ufite intoki ndende ndamusubiriza aba yibwije kinyarwanda barakizi muyobozi wa Life Zone rero sinzi niba hari icyo mwadutangariza kugira ngo tubashe gusobanura utu product turi hano imbere abantu bari kutukurikirana twaducamo twihuta iminota nk'ibiri kugira ngo tuze gusoza iyi gahunda yacu kandi nibaza ko byagenze neza hanyuma aho dukorera twabwiye ko dukorera i Nyamirambo imbere yo kwa Karoli Rwanga hafi na farumasi Umurava nimero mwatubonaho ni 0792 400 370 Life Zone hano tukagira produits zishobora kuba zafasha abazatugana mu kigo cya Life Zone twabwiye ko consultation tuyikorera ubuntu hanyuma tukareba whole body y'umubiri wose hanyuma twagufasha ku bigendanye n'imbonezamirire cyangwa ku bigendanye n'uburwayi tukagomeza gusigasira amagara mazima muri Life Zone hano hariyo bita vaginal infection aha ni ku badamu cyangwa se ku bakobwa abantu bajya bagira ikibazo cyo kuribwa nko mu gihe cy'imihango cyangwa se kwigimba mu kinyarwanda ubwo ni ukubura imihango cyangwa se kuribwa cyangwa se kugira ibyo bita perte blanche ubwo ni mu gifaransa
ibyo byose tugenda tubikurikirana twifashishije vaginal infection. Aha ngaha hakaza iyo bita manpower, aba ni kuri babaga special manpower, aba ni kuri babaga bafite ikibazo cyo gucika intege muri gahunda z'ibigendanye n'urugo, tukabasha gusigasira amagara mazima hanyuma hehe na hehe no gucukubiri n'uwo mwashakanye. Hano tukahagira produit ishobora gufasha umuntu mu bintu bigendanye n'igifu estomac, ubwo bivuga ngo igihe kigeze ku rwego rw'amayeri gastrique cyese kizanamo ibisebe cyese guturagura imibi kurungurirwa cyangwa se mo kimwe kikakubabira ukabira ibyunzwe mu mugongo, ibyo nabyo iyi produit ishobora kuba yabigufashamo muri life zone. Ni natural medicament cyese no muti uri natirere ukomoka mu bimera biva inaha iwacu Rwanda. Ku bantu bagira ibibazo nabyo by'inzoka zo mu nda amibe cyangwa se babura appetite mu gihe bari ku meza cyangwa bagira ama constipation cyangwa gufunga mu gihe bagiye ku matoilette, uyu muti ushobora kugufasha muri gahunda zigendanye n'ibyo bibazo twababwiye byo kuruzinga appetite cyangwa se mo kimwe kugira ikibazo cya constipation cyangwa se mo kimwe ntubashe kuba wagira appetit uri ku meza. Hariya bamubera rugo ntabwo twabibagiye muri life zone. Aha ngaha hari ako bita kukomera ku muco mwari. Uyu ni umuti mwiza cyane ushobora gufasha abantu bataciye mu gikari cyangwa se batageze muri gahunda za banyirasenge. Murabizi yuko hari umuco nyarwanda twajyaga dushingiraho, niwo muco wacu, niyo karica yacu. Abana bajyaga gushyingirwaho bakobwa cyangwa se guhera ku myaka 15 gusubiza hejuru n'igihe umwana w'umukobwa watangiye gufundura amabere, abagomba kuba yakwegera banyirasenge cyangwa se banyina wabo bakamuganiza bakamwicaza mu kirambi bakamwigisha kuri iyi gahunda yabamubera rugo. Aha ngaha muri life zone hari uburyo ki tubiteguramo neza. Hari itsinda tugiye kuzabashyiriraho ry'abamama bakuze rwose bazi iriya gahunda, ukaba waza hano bakagutegura wowe ukaza bakaba bagufashiriza mu kigo cya life zone ukagenda gahunda zaciyemo neza. Hakaza amavuta bita igisubizo. Aya ni amavuta ashobora gufasha umuntu ku ndwara z'uruhu, nababwiye nko kurwara ise, ibihushi, imyate, imvuvu, uburagaza ndetse n'ibindi byose bigendanye n'indwara zibasira uruhu. Hakaza iyo bita Mari Boost, ni ku bagabo nabo bafite cya kibazo cyangwa se bagira ibibazo byo kuba barikinishije barakoze ibyo bita masturbation, naho turabafasha muri life zone. Hakaza indi bita Man's Power, nayo ni special medicament naturel, nayo ishobora gufasha abagabo bafite ikibazo. Ona hari ubwoko bwinshi bw'ama product ariko atandukanye, ubwo nubasha kujya muri life zone tuzagenda tugufasha. Hakaza iyo bita rukogotanzoka, ni special medicament ituruka mu bimera. Nuvuga ngo aka kantu ubona ko ari akantu gatoya ariko gakubitamine kakayimanura kakayikora no mu gikono no mu gikono ufata cyane hose, ibintu bigatunga apeti. Nuvuga ngo niba wafataga isiyete imwe ku munsi ebyiri urazidaboringa muri life zone. Aha ngaha hari iyo bita weight loss detox, ni amajyane meza cyane ashobora gukora ibyo bita detoxification mu mubiri cyangwa se gusukura mu mara. Mu gihe umuntu agashaka kuba yafata n'uyu muti wa amibe ashobora kuba yakoresha aya majyane, urayacanira mu icupa ry'amazi akabira ukayungurura ugahita uyamwera rimwe empty ukayamara, hanyuma fonctionnement ukazibona mu gihe kitarenze iminota 30 cyangwa se ku bantu bafite ibiro byinshi. Ikindi hano tufite iyo bita mubera rugo, ni akantu kari special muri life zone, ni kamubera rugo nyine kagendana na bya bindi nagiye mbabwira. Ndumva rero muri life zone ubona ko harimo uduproducte twiza, amarembo arakinguye, dukora buri munsi iminsi yose. Ushaka kuba watugana consultation rusange nababwiye ko ari ubuntu, ngo kunyura kuri 0792 400 370. Serivisi tuhakorera ni general consultation, ni isuzuma rusange uru body cyangwa umubiri wose, tukahakorera aromatherapy, ni ukukuvuza impumuro z'ibiva ku bimera mu gihe wafunze cyangwa se wagize ibibazo byo mu myanya y'ubuhumekero, tukagira ibyo bita fitness therapy muri life zone, nabyo turabikora. Tukagira ibyo bita massage therapy, nayo turabikora n'ubugororangingo cyangwa se ibyo bita iyakuramyakura. Tukagira ibyo bita reflexology chat, ubwo ni mu birenge dukangura bya bice by'umubiri biba bisa n'ibyasinziriye, kuko hariya niho hahurirwamo n'ibice byose by'umubiri, haba imitsi yo mu bwonko, haba ibigendanye no ku myanya myibarukiro, haba ku badamu cyangwa se ku myanya y'ibanga y'abagabo. Aha ngaha niho tubirebera tukongera gukangura ibice byasinziriye. Tuhazi ibyo bita hydrotherapy, nababwiye yuko ari ukugabanyiriza abantu ibintu bigendanye n'amavunane cyangwa se abantu barwaye imigongo idakira cyangwa se bafite umubyibuho ukabije. Twavuga ko dukorera ni Nyamirambo imbere yo kwa Karoli Rwanga hafi na farumasi Umurava,
ni kuri Ken 300 Aveni ya Kabiri waduhamagara kuri 0792 400 370. WhatsApp turiho, Instagram turiho, Facebook aho hose natubona muri Life Zone. Consultation abwiye ko ari ubuntu ibindi byose ibigendanye na aromatherapy, hydrotherapy, reflexology, chat ibyo byose turabikora muri Life Zone. Murakoze. Okay, tutarasoza rero. Oh, sorry. Niyogoshesheje mu mugi, nogoshwa na Eric Kiroso. DC TV Rwanda.